n'ikintu. Yes, reka nongere mbasuhuze kandi nongere mbaramutse, nshuti mwebwe mwemeye gukurikira MC Rubanguka nabigwi. Nk'ibisanzwe murabizi, genda hagati gaturi ku muri rukaka, ndi rutica umugambi wiyemeje guhiga nkesa, ndi igikanu cy'imfizi, ariko nanone ndi rukwaya rw'inkwaya, ndi rusakara n'inkubito nyiringoma, ndi icumu ricumbikira abacumbitsi, ndi rubanguza ntambara rwa mpabuka. Icumu ryanjye ntirigungira aho ruremye, nararyibambuye, ndi igikaka burya ruguna ndurirambera, ariko nanone ndi inyamibwa y'ubufundu, ngendanije abo kwijanja, banyita rudatinya mwene ntabwo barugegana ingoma, ndi umuronko wananiye abanzi. Ni kubana Pacifique uwa Nsengimana, Nsengimana wa Ruberanina rwa Rwatambuga. Iwacu ni hahandi mu bufundu mu mfura zifungura, ubundi yarya impyisi n'ibisamagwe, ariko nanone ndamutswa Rubangukana bigwi twataramye. Mbahaye ikaze rero, mbahaye ikaze. Dore imitaga yari yibiritse ari uruhumbira eshatu tumva impumeko. Hari harimo ikibazo cy'uko tutari turi gukora ibiganiro, ndetse habayemo n'imbogamizi zo kuba ngira ngo muribe murabibona ahantu turi gukorera ntabwo hari ikirere kigaragara neza nka kwa kundi twabimenyereye, kwa kundi twajyaga dukora ibiganiro twifashishije ibikoresho byacu twakuye muri icyanzu.com. Murabona ko byose ntabwo birimo, ndetse n'inyuma view ntabwo muri kubona imeze neza, ariko nabyo ndabizeza yuko biri buze kuza gukemuka mu gihe gito cyane, ndetse kandi n'amashusho ari buze kuza kuba ari gusa neza. Ubwo mbaye mbiseguyeho hakiri kare, ariko nanone ntibitubuze gutarama, ntibitubuze kongera kuganira. Ngira ngo ntabwo muri kubibona ko ndi jyenyine, ngira ngo murabona ko turi kumwe na Marebe, umusizi cyane, mushiki wa MC Rubangukana bigwi. Muramuzi cyane mu ndirimbo z'ibihozo, muramuzi cyane mu mivugo, ariko nanone cyane mu mahamba, mu mazina y'inka, ngira ngo mujya mumwumva cyane, ni umutaramyi byahamye. Mbahaye ikaze rero, mbahaye ikaze. Reka nawe mbanze mureke abanze abasuhuze, abaramutse. Burya nawe afite ukuntu ajya yisingiza, ubundi n'umunyarwanda utari uzi yuko abagore, ubundi nta mugore wivuga cyangwa se nta muntu w'igitsina gore wivuga, ahubwo barisingiza. Reka mukeze. Muraho neza mwamfura mwe. Ndi isimbi nkaba ku isonga n'ikimenyimenyi, meze nk'umuyaga wo muri Sahara, naho wankurikirana ntiwambona. Ndi umusingi w'iterambere ryifuzwa, ngasigasira ibyo u Rwanda rwagezeho. Ubwo nahanganye n'agahangaye u Rwanda, naragacucumuye ndagacyaha ntipugenda kagirirwa umugisha, sinakugirira nabi. Aho. Igitero nyamwinshi bakinga aba hejuru, ntusibye namwe bohereje bandi nkamwe inshuro 1000 twahangana. Yumva. Ubwo akabanje imbere ntinda kwica nakurashe, ndakegera nkajya imicondo ry'ingabo mu byano kariyamira. Ubwo twari dusigaye inyuma nkebutse ndaduheba. Ubabwije ari ku manywa da. Abambonye bati mbega ubundi nta gipfana na Rubangukana bigwi. Aho ngaho. Nanjye nti ntababeshye, ntitwacuzwe n'inyundo imwe. Ninjye mukobwa ukunda u Rwanda n'Abanyarwanda, mbega nijye simba isigasira umuco w'Abanyarwanda. Nitwa Niyigena Liliane wa Nsengimana, Nsengimana wa Ruberandinda. Aho ngaho. Twataramye, ndamutswa Marebe. Marebe, ndagusuhuje, amahoro cyane, ndongeye nguhaye ikaze. Aha ni iwanjye, ni iwawe, ni iwabo w'Abanyarwanda bose, ni iwabo w'umuco nyarwanda. Turaje rero ngo tuganire uyu munsi. Ndagira ngo tuganire ku kiganiro bita bya bihe. Uyu munsi ugiye kutubwira nibura ikintu waba uzi kera cyabagaho, uzi neza ko kera cyabagaho, waba warabonye uyu munsi ariko kikaba kitakibaho. Kera. Ikintu wumva wowe wibuka kera cyabagaho, ariko ukumva wenda cyari kinasekeje, ariko uyu munsi kikaba kitakibaho, ni nk'igiki? Kera twakundaga gukina umukino witwa tapu, kwihishanya. Aho nguho uracyabaho. Ubaho heheze? Umukino Iyo urabaho. mikino Abana ntikibaho, nayo nkibona. Abana badukurikiye batubwire, ntabwo mugikina saye? Mu kanya Ubwo se gato nugera hano muracyihishanya? hirya urayikina, urabibona. Urabibona aho bihishanya aha. Ibyo nabyo. Reka dusuhuze abantu mwakinnye mu mukino wo kwihishanya. Ikindi? Ikindi. Ariko reka mbanze mbabaze akantu Barayitubwiye. gatoya. Hari abantu bakirya uruhu rw'inka? Babuzwa n'iki? He? Atarurya se. Uruhu rw'inka, hari abantu mukirya uruhu rw'inka? Wenda urw'ingurube bararurya. N'urw'inka bararurya. Arya uruhu rw'ihene ruraribwa? Ntabwo mbizi. Mutubwire ayiwanyu, uruhu rw'inka ruracyaribwa cyangwa murazikoresha muri kubamba ingoma, mukazikoresha muri kugira gute? Mutubwire, muze muri comment mutubwire, nta kibazo. Twakomeje, tubwire ikindi. Ikindi? Ntabwo ndi kubyibuka. Umuco wahozeho kandi uyu munsi ukiriho, washoboraga ndetse kandi bikaba bishobora kubangamira bamwe, ariko bikaba ari ibintu byiza ku bandi. Reka nisuhurize abantu mu kisiga amavuta y'inka. Ese wigeze ujya ku ishuri wisize amavuta y'inka? Jya muri comment utubwire byari bimeze bite, bagenzi bawe bagufataga gute, iyo wabaga wicaye mu ishuri byabaga bimeze bite? Ibyo ni bya bihe byagiye bituranga. Reka nisuhurize abantu iwabo babaga baravutse ari abana benshi, wajyaga bajya gukora mu nkono, bimwe akabishyira no mu mufuka. Abantu mwariye mu mifuka y'imyenda, ukazasanga umwenda wazanye ketusi. Murahari? Bari bahari, ndabazi, bari bahari. Hari n'abatwaraga ibishyimbo by'inkumbagare. Wasanga nawe urimo. Muze mutubwire, ko mbizi ko muri benshi, ko mwari muri benshi. Abo bantu babayeho. Wese ni ikihe kintu wakoze uyu munsi ureba ukabona iyo ari nk'uyu munsi uza kuba ugikoze, ukagikora nk'uyu munsi, ushobora kucyicuza ndetse ntuzanakibagirwe? Ari iki? Kera nigeze kurara ntoze barankubita. Utwo ni utuntu turi aho tworo aze. Abantu urumva ikiringiti n'inkoni nyinshi. Iyi nkoni se, inkoni izanura ibirago. Ubundi buriya reka wenda bene Rubangukana bigwe, reka tugaruke wenda hari ikintu ahubwo abana benshi mushobora kuba mwarakoze, cyangwa se n'abantu bakuru bashobora kuba barakoze. Nk'umuntu wabaga yagiye nko gutora inkwi, kuragira, kuvoma, uwonesheje, ukaba ubizi neza ko wonesheje, ndetse ukabona bizi neza ko iyo nkuru yamaze kugera iwanyu. Icyo reka tukihure, reka tubare ku bagiye kuvoma, akajyayo akirirwayo, akiriza umunsi wose. Hari ikintu mwakoraga ngo cyo gushaka icyo bita imidakubitwa. Reka nisuhurize abantu mwashatse imidakubitwa, cyangwa se abantu mwagendaga mukajya mu byatsi mugafata ibuye mugapfundikiramo, mukarenza akaguru, ngo amagambo mwavugaga nimwe muyazi. Ariko biriya bintu birakasira mwa bantu mwe, kuko iyo watahaga warazikubitwaga, ugakubitwa izanura ibirago. None ubwo nimvuga izanura ibirago, ubundi ubwo abantu bakuru nibo babyumva vuba. Inkoni zanura ibirago, kera ubundi ibirago bashoboraga kuba babyanikaho amasaka, ibishyimbo cyangwa se ingano, ariko igihe bamaze kwanura, bamaze kubishyira mu mutiba, bya birago abana bakaba bari buze kubyiyorosa cyangwa se bari buze kubiraraho. Icyo gihe habaga hari inkoni nziza nziza babikubita ngo rya vumbi ryose rivemo, abana baze kugira gute, kubyiyorosa cyangwa se baze kubiraraho. Izo nkoni rero nizo babakubitaga. Utazumva bavuga ngo yakubiswe izanura ibirago, nta kindi baba bashatse kuvuga, ni izo ngizo yakubitwaga. Ntabwo yapfaga kuvunika, yabaga ari inkoni nziza y'umuzo. Ubundi hari n'abazita ngo ni imirindurafizi. Izo nkoni bashobora kuyikubita ikimasa kigiye kurira ngo kibangurire, kigahita kibyihorera. Aha, reka dukomeze. Iki ni ikiganiro bya bihe na MC Rubangukana bigwi nk'ibisanzwe. Ariko nanone mbere yuko dukomeza wenda, kandi nanako murabizi ikiganiro cyacu ntabwo kikimara iminota irenze 12. Reka tubanze wenda twakire Marebe mu masegonda make cyane, anaturirimbiraho gakeya Kinyarwanda gake gakeya. Ariko none abateguza yuko ikiganiro bya bihe tugiye kuzajya tugikora live, ndetse tugashaka n'ibicurangisho, ndetse kandi tujye no kujya dutumira abatumirwa. Ubwo rero mbaye mbararitse, mu gihe tuzaba twamaze gutunganya aho gukorera, ibintu bizagenda neza. Jya mbere. Muraberewe, murababera birori. Murakabyire nk'ubwoya bw'inka, murakabyiruka nk'ubwatsi bwazo. Ye muraberewe, ye murababera birori, ye muraberewe, ye murababera birori. Mpore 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 wararaye, mpore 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 we, mpore wararaye, More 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 we, more wararaye, more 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 we, more wararaye. Kana ka mama ntugire ngo ndakwanga, njye nzaguha inkuru urugamba rumaze kurema. Mpore More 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 wararaye, more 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 we, more wararaye. Mpore mpore More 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 wararaye, more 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 we, more wararaye. Ahubwo rero, mama rugamba rwamutijima agati gaturika umuriro kaka rutica umugambi yemeje guhiga nkesa ndigikanu cy'imfizi. Ndi rukoya rw'inkwaya, ndi rusakara n'inkubito, nyir'ingoma ndicumu ricumbikira abacumbitsi. Ahubwo rero, Mpore more more wararaye, more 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 we, more wararaye. Kana ka mama ntugire ngo ndakwanga, njye nzaguha amata y'imararungu. Mpore More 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 wararaye, more more more. Imfizi yanjye rwivugira mu gituza, igituma nyikunda yananiye abagambanyi. More more wararaye, more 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 we. Mpore wararaye. Iye ngo ishyamba rya Nyungwe ni rirerire cyane, umusore warigenze ntagira imbeho mu nda. Mpore More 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 we, more wararaye. Ahubwo rero bene Imana, mwebwe dusangiye isano, mwebwe dusangiye amaraso adasaza, kandi mwebwe dusangira ku mbehe imwe ntiducurane, murakagira Imana, nimuhorane Imana y'u Rwanda. Ikiganiro ni bya bihe, njyewe ndi MC Rubangukana bigwi nk'ibisanzwe. Ngaho nimukomeze mudushyigikire, mukore like, mukore subscribe, mukore share ndetse na comment. Twagarutse, yari MC Rubangukana bigwi ndetse n'umusizi Marebe. Nimukomeze rero mukurikire ibiganiro. Ahasigaye reka mbabwire ngo nimuhorane Imana mu Rwanda, kandi soze nshimira wowe wamaze gukora like, wakoze subscribe, share ndetse na comment. Ubundi ibiganiro byacu bibageraho buri munsi. Murakagira Imana.